abakurikira ibiganiro bya televiziyo y'u Rwanda ni umwanya tujye kuganira ku bintu bitandukanye bijyanye n'ubuzima. Nk'uko mubizi rero imyaka 15 irashize abanyarwanda bibohoye. Byinshi rero byarahindutse, ngira ngo umuntu wari inaha mu Rwanda mbere ya 1994 ahagarutse ubu ngubu ntabwo yakwemera ko ari mu Rwanda. Ibyo ni bigaragaza ko igihugu cyagiye kibohora mu nzego zitandukanye, mu burezi, mu bukungu, mu muco, mbese ibintu byinshi byarahindutse mu gihugu cy'u Rwanda. No mu rwego rw'ubuzima rero ntabwo rwasigaye inyuma, byinshi byarahindutse, ari byo tugiye kubagezaho mu kiganiro cy'uyu munsi. Muri rusange nyuma yo kwibohora abanyarwanda bageze kure ugereranije n'aho igihugu cyavuye. Ibyo bigaragara mu nzego zose. Muri iyi myaka 15 irangiye mu buvuzi hahindutse byinshi kugeza ubu umuntu yakwishimira. Mu rwego rw'ubuvuzi hari intambwe nini yatewe, nubwo hari byinshi tugitegereje gukora. Ku myaka yo kubaho y'umunyarwanda hiyongereyeho imyaka 4 yose. Ni ikimenyetso ko abantu bavurwa. Ibyo se byagezweho gute? Hari ingamba nyinshi guverinoma yafashe. Mutuelle de santé ariyo ubwisungane mu kwivuza bwaritabiriwe n'abaturage. Muzi ko gahunda ya leta kwari ugushyiraho ikigega gifasha abababaye bagera ku 800 kugira ngo babone ubwishingizi mu buvuzi binyuze muri mutuelle. Kuri ubu dufite abantu bagera kuri 92% bafite ubwishingizi mu buvuzi. Igice kimwe ni icy'abari muri mutuelle, ikindi ni abafite ubwishingizi bwigenga. Abandi bari muri rama, hari n'abandi bari hagati ya 7 n'8% badafite ubwishingizi. Ntituzi impamvu, turimo kuzishakisha. Bityo twafashije abaturage bose kwivuza, baba batuye mu cyaro cyangwa mu mijyi, abakorera leta n'abikorera. Ibyo byagabanyije indwara nyinshi ndetse n'imfu, kuko impfu nyinshi ziterwa n'indwara z'ubuhumekero, indwara zo mu nda, impfu ziterwa no kubyara, malariya. Uku niko bagejejweho ubuvuzi bakeneye. Kwitabira ubuvuzi byariyongereye, byavuye munsi ya 30% byikuba 2. Ni ukuvuga ko abanyarwanda bakoresha cyane serivisi z'ubuvuzi kubera ko bafite mutuelle. Kubera ingamba twafashe, twongereye agaciro ku buvuzi ndetse tunongera za serivisi z'ubuvuzi. Hatangwa amafaranga ku bigo nderabuzima kugira ngo tugure ubuzima bwiza bw'abaturage bacu. Iyo babavura neza babona n'amafaranga. Ibyo kandi binagaragara mu mibare. Bityo abaturage bavurwa neza n'ubuzima bwabo bukaba bwiza. Mu mpinduka nziza zabayeho ari nazo zatumye cya cyizere ku buzima bw'abanyarwanda cyiyongeraho imyaka igera kuri 4, harimo kuba leta y'u Rwanda yarashizeho gahunda zifasha abanyarwanda kwivuza, dore ko ubuvuzi ari kimwe mu bihenda abanyarwanda. Aha twavuga mutuelle, kuri ubu imaze kugera kuri byinshi. Gahunda ya mutuelle ikaba yaratangiye hagamije korohereza abaturage kwivuza ndetse no kongera ubushobozi ku bigo by'ubuvuzi. Iyi gahunda yatangiye 1999. Intego ya guverinoma yari gufasha nk'uko wabivuze abaturage kwivuza, hari no gufasha amavuriro kugira ngo abone amafaranga igihe abarwayi bagiye kwivuza, cyane cyane ko twasanga amavuriro hirya no hino usanga abantu bajya kwivuza nta bushobozi abo bagasiga indangamuntu. Ikindi cyari kigamijwe no kugira ngo twongere uruhare rw'abaturage mu gucunga ubuzima bwabo. Ibyagezweho ni byinshi, ahubwo ikiza nuko none abaturage ari babyivugira. Ubu umuturage arivuza igihe afashwe n'indwara kandi yivuza kare agahita akira. Ibi byumvikane ko yahise akira ahita yisubira mu mirimo ye ya buri munsi.
ubu nta ndwara zikiboneka. Iyo ugeze nko mu mavuriro cyane cyane wenda nko mu rwego rw'amasantere de sante, usanga aho hari hagenewe ibitaro usanga nta murwayi urimo. Iki rero ni kikwereka akamaro k'iyi gahunda ikomeye cyane, binatwumvisha ko ishobora kuba ifite n'uruhare rukomeye cyane mu kurwanya ubukene. Wenda hazakorwa ubushakashatsi bubyerekana, ariko ubundi iyi gahunda ifite akamaro. Ikindi kimaze no kugaragara tubona hirya no hino, hari utuntu twiza abaturage bagenda bakora dushamikiye kuri iyi gahunda, aho usanga nko mu mudugudu runaka barashyizeho agaseke bagashyiramo amafaranga yo gufasha abandi batishoboye kugira ngo bivuze nabo nk'uko nabo baba bivuza. Iki kintu ni ikintu gikomeye cyane, kuko icyo bisobanuye ni uko iyi gahunda nayo irashimangira ubumwe bw'Abanyarwanda, irashimangira ubumwe bw'Abanyarwanda. Iyo umuturage yemera kwikura amafaranga ye akayashyira hariya kugira ngo mugenzi we nawe azabone ikarita ya mituweli, urumva ko ako kantu ni akantu gakomeye cyane. Ikindi ni uko iyi gahunda mu rwego cyane cyane rw'ibigo nderabuzima usanga yarongerewe umutungo, kuko ntabwo mu kigo nderabuzima ubu ngubu ntaho wasanga indangamuntu yafashwe kubera ko umuntu atashoboye kwivuza. Oya, nta kibazo aho ngaho yarabikemuye. Wenda ikibazo kiri cyane cyane ku rwego rw'ibitaro, kubera ko uriya musanzu batanga n'umusanzu mukeya. Intsinzi ya mitiweli ntiyatinze kugaragara ku Banyarwanda. Baremeza ko itaraza benshi bivuzaga bahenzwe, abandi nabo bakabyihorera kubera ko nta mikoro babaga bafite. Ibyo bibazo byaragabanutse, ndetse n'impfu zaragabanutse kuko abantu benshi babasha kwivuza kubera mitiweli. Ubuzima bwateye imbere, urabona kuva mbere nyuma y'intambara mu by'ukuri hariho ubuzima bugoye, mukarwara mukabura ikibavuza. Nko ku mafaranga wajyaga kwivuza ugatanga amafaranga menshi cyane, ariko nyuma y'aho bazaniye mituweli mu by'ukuri yatugiriye akamaro abaturage. Kujyana umwana kwa muganga waba ufite na 500 ukayatanga, abana babiri urumva bafatira ibizame gusa byonyine umwana, bigahita bituma umwana umuvuza ku mafaranga make cyane. Njyewe nk'umubyeyi mu by'ukuri nabonye mituweli ifite akamaro kenshi cyane. Ubundi nkoresha mituweli na de sante, naje usanga mituweli ari ikintu cyiza cyane. Ko mbere yuko nyikoresha nize kugira ikibazo cy'uburwayi, ngo usanga amafaranga nishyuye ari menshi cyane. Bambwiye akamaro ka mituweli ngo nahisemo kwikoresha. Nyuma yaho naje kugira nanone ikindi kibazo cyo kwa muganga, nkoresheje ya mituweli mbona inyungu zirimo ni nyinshi cyane. Ku muntu utabizi rero, mituweli ishobora kuba yasigaye inyuma mu majyambere. Cyakora ngo hari ibibazo bigomba gukemuka ku birebana n'imikoreshereze ya mitiweli. Kugeza ubu ngo kubona imiti biracyari ingorabahizi, ndetse n'abatishoboye batabashije kubona ya mitiweli ngo bafite ibibazo byo kwivuza cyangwa se ibibazo byo kwishyura ibitaro. Nitwa Kayitesi Esperance. Naje kubyara hanyuma mbura amafaranga yo kwishyura kandi byarambazwe. Umaze igihe kingana cyane? Naje kuri 24 z'ukwa gatanu. None nta mugabo ufite? Umugabo yarantaye arigendera. None se wumva uzigumira hano mu bitaro, wumva uzabigenza ute? Numva kubera nabuze ubwishyu sinzi uko bizagenda. Imbaraga byo zigomba kongerwaho, kubera yuko mituweli rimwe na rimwe hari igihe ugenda abantu bakaba benshi, cyangwa se bamara kugufatamo ikizame bakakubwira ngo ufite malariya cyangwa se indi ndwara, bakaba bakubwira ngo jya kugura imiti hanze ku mafaranga menshi. Mbese imiti myiza ihenze ishaka kugirira akamaro umubiri wawe, barakubwira ngo jya kuyishaka hanze ku mafaranga yawe atari muri mituweli. Ibyo ugasanga nabyo ni hahandi biragoye nk'umuturage udafite amafaranga, ugasanga ya miti kugira ngo azayibone birakomeye cyane. Icyo nicyo nabona bagomba kugira ngo bakosoremo, yenda bajya baduhamo ya miti igomba kugira akamaro, ya yindi igomba kuvura umuntu. Hari imiti bataduha ihenze, bakadutuma ngombwa ko tujya kuyigura hanze mu mafarumasi yo hanze. Icyo gihe turigurira, kandi mituweli itabasha kwishyura muri farumasi ngo bakugabanyirize cya giciro nk'icyo dusanzwe dukoresha kuri mituweli. Ibyo bibazo byose ngo bikaba bizagenda bikemuka buhoro buhoro.
mu gihe abishoboye bazafata gahunda yo gufasha abatishoboye. Minisiteri y'Ubuzima ishami rya mituweli bakaba barimo kwiga uburyo byashyirwa mu bikorwa. Dufite gahunda ndende yo gukemura ibyo bibazo kuko kuri gahunda hari uburyo bushyashya bugiye gushyirwaho kuko noneho umuntu azajya atanga umusanzu akurikije ubushobozi. Niba uko meze uku nguku ntagombye gutanga 1,000 kimwe n'uriya muturage uri mu mudugudu runaka, ngiye ngomba kugeraho ntanga nkurikije ubushobozi bwanjye, na wa muturage akagira atanga akurikije ubushobozi bwe. Ibi bizatuma twongera umutungo noneho na bya bibazo by'ibitaro bikemuka. Mituweli nayo ngo ikaba ari imwe mu byatumye abanyarwanda bagera ku kwibohora kuko nguyifite nawe aba yibohoye muri rusange. Kwitabiriye gahunda nabyo no kwibohora. Ni ukwibohora kuko igihe bitabiriye gahunda ubuteganyiriza ubuzima bwawe, ubugira ngo uzagire bwa buzima bwiza. Mu bintu byo kwibohora no kugira ngo ugire ubuzima bwiza nabyo ni uburyo bukomeye cyane bwo kwibohora. Turasaba ari abaturage kugira ngo iyi gahunda uko bagomye bayigire iyabo, bayitabire kandi bagerageze kujya barwanya amanyanga yose ashobora kuba yayigirira nabi. Mu bibazo ubuvuzi bwagiye buhura nabyo harimo kuba umubare w'abaganga utari uhagije kandi n'ubumenyi bwabo bukaba bwari bukiri hasi. Mu rwego rwo gukemura icyo kibazo, Minisiteri y'Ubuzima ikaba yarashyizeho porogaramu zatuma haboneka abaganga n'ababafasha benshi ndetse bafite ubumenyi. Ku bijyanye no kubona abakozi, muzi ko Minisiteri y'Ubuzima yafunguye ibigo 4 by'abaforomo. Icyiciro cya mbere kizarangiza uyu mwaka. Hazarangiza abagera kuri 300 bafite impamyabushobozi yo mu rwego rwa A1. Twizera ko buri mwaka tuzajya dusohora abaforomo 300 bafite ubumenyi, tuzabohereza mu bigo nderabuzima byose. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, turashaka kwigisha ababyaza. Muzi ko ikibazo gikomeye dufite ari impfu z'ababyeyi. Intego yacu ni uko muri buri kigo nderabuzima haba umubyaza. Muzi ko dufite hafi ibigo 500 by'ubuvuzi mu Rwanda. Harimo ibitaro 32 by'uturere, ibitaro bikuru 4, ibindi ni ibigo nderabuzima. Turifuza rero ko muri ibyo bigo nderabuzima haba abaforomo bafite ubumenyi ndetse n'ababyaza. Tuzanatangira kwigisha ba assistant medico bari hagati ya muganga n'umuforomo, aribo bazayobora ibigo nderabuzima. Tuzongera izo nzego zose. Tuzongera ku rwego rwo hejuru n'urwego rwo hasi. Amwe mu mashuri yubatswe ngo habashe kuboneka abaganga ni KHI, ishuri rikuru ry'ubuvuzi rya Kigali. Batangiye bigisha ku buryo bwihuse kuko mu by'ukuri ngo ishuri cyangwa se igihugu cyari mu bihe by'amage, hakenewe kuboneka abaganga ku buryo bwihuse kandi hanakenewe abafite ubumenyi. Ariko ubu ngo bakaba batangiye kugenda bagura imyigishirize ku buryo ubu ngo bageze ku rwego rwo gutanga impamya bushobozi zo mu rwego rwa A0. Nyuma y'intambara, nyuma y'amage yatugwiririye mu Rwanda, ni ibintu bitari byoroshye mu by'ukuri kubona abantu bafite ubumenyi buhagije, nabo ubwabo umubare wabo uhagije, bashobora gutanga serivisi zirebana n'iby'ubuzima mu gihugu hose. Ntekereza ko ari muri urwo rwego KHI yatekerejweho kuba yabaho. Abantu baricaye, bari bashishikajwe no kubona igihugu gitera imbere muri secteurs zose. Batekereza ko ubuntu habaho amelioration cyangwa se improvement mu birebana n'ubuvuzi. Batekereza ko ikigo cyagenda kibaho. Byatangiye mu by'ukuri hari abadokiteri cyangwa se abantu bafite ubumenyi buhagije mu by'ubuzima batandukanye ariko batari bahagije. Biba ngombwa ko hatekerezwa uburyo hagenda haba established departments zitandukanye zishobora kuba zagenda zunganira abo badokiteri bari bahari nyuma y'intambara ya 1994. Ibyo bivuze ngo abantu bagiye banyura muri izo departments zitandukanye bagomba gutanga serivisi zirebana n'ubuvuzi bw'izo specialite muri izo departments zabo.
muri rusange hatangiye hari umubare muke w'abantu, nicyo kigaragarira buri umwe wese, kandi batangira ari departement mu by'ukuri zidatanga ubumenyi buhagije cyane, niba ariko nabyita. Donc cyari igihe cy'amage. Urumva iyo ukemura ikibazo mu buryo buri agent cyangwa se mu buryo bwihutirwa, donc izindi thinkings zose zigenda zibaho, ni ukuvuga ibitekerezo bindi bigenda byiyongera, ariko kuri bike byabashije kugerwaho. So twatangiye departement, muri izo departement zimwe zihari twavuga nka departement y'ibyerekeranye n'ubuvuzi bw'amenyo, twavuga nka laboratoire gusuzuma kugira ngo abaganga babashe gukora birebana n'ubuvuzi bwabo muri rusange, nk'ibintu bya environmental health, kugerageza guprotectinga environment mu gihugu muri rusange. Urumva byari bimeze nabi muri rusange. Donc hari n'izindi departement zitandukanye twatangiye batanga advanced diploma, ni ukuvuga imyaka 3 mu masomo muri departement zitandukanye. Ariko ubu nakubwira ko nk'ubu harimo gutangwa lisansi A0, ni ukuvuga imyaka 4 nyuma y'uko habaye achievement yo kuba ni 3 abantu barabonye diplome zitandukanye bakajya gutanga serivisi zabo mu buryo bwihuse. So kugeza ubu departement zitandukanye zirimo gutanga lisansi A0. Nubwo bwose harimo gushirwaho imbaraga, inzira cyari ndende. Na nubu abanyarwanda baracyakeneye abaganga benshi kandi bafite ubumenyi. Minisiteri y'Ubuzima nayo ntihwema gufata ingamba kugira ngo ibyo byose bikemuke. Mbere ya 1994 u Rwanda rwasohoraga abaganga bari hagati ya 12 na 15 ku mwaka. Ku bantu miliyoni nyinshi ntacyo bari bamaze. Ubu twongereye umubare, harangiza abagera kuri 80 na 90 ku mwaka. Ni ukuvuga ko abaganga biyongera, ariko cyane cyane abo bita abageneraliste. Ubu ariko twatangiye na gahunda zo kwigisha ubuvuzi bwihariye, aribo ba specialiste. Dufite 42 mu mahanga barimo kwihugura. Buhoro buhoro turimo kugenda dukemura ikibazo cy'ubuke bw'abaganga, ariko inzira iracyari ndende kugira ngo tugere ku rwego mpuzamahanga. Cyakora turenze icya kabiri cy'urugendo rusigaye, twateye imbere. Minisiteri y'Ubuzima yakoze byinshi umuntu yashima nyuma y'imyaka 15 igihugu kibohoye. Ubu u Rwanda ruravugwa mu bihugu byateye imbere mu rwego rwo gukumira icyorezo cya sida ndetse no kwita ku babana na virusi itera sida. Benshi muri bo baremeza ko impfu zituruka ku ndwara ya sida zanagabanutse. Muri myaka 15 ishize abanyarwanda bibohoye mu bijyanye n'ubuzima. Icyambere urugaga nyarwanda rw'abana na virusi itera sida ni ukuvuga ngo rwafatanyije na Komisiyo Nationale de Lutte contre le Sida CNRS ikora ubuvugizi ku bantu babana na virusi itera sida kugira ngo babashe kubona imiti igabanya ubukana. Habaho n'ubuvugizi bwo gushakira inkunga z'abanyeshuri, kubera ko burya abana bacu nabo baba baragezweho n'ingaruka, ariko iyo abana babonye ikibafasha mu bijyanye n'amashuri, abana basubira ku murongo nk'abandi bana. Hanyuma hari ibintu bijyanye n'ubuvugizi leta yakomeje kudukorera kandi dufashije, cyane cyane ku bijyanye n'imiti igabanya ubukana. Mu by'ukuri ni ukuvuga ngo mu 2003 ubwandu bwakomeje kuba bwinshi cyane, ariko abantu bari bakomeje gupfa, ariko twagira ubuntu. Leta y'u Rwanda ibishyiramo ingufu ishakira abantu imiti igabanya ubukana, kandi mu by'ukuri bayifatira ku buntu. Nta muntu n'umwe wumva, umuntu wese mu by'ukuri ufite ubwandu bwa sida akamenya uko ahagaze. Iyo ageze igihe cyo gufata imiti arayifata, nta kiguzi, nta mafaranga atanga. Ibyo rero dusanga leta y'u Rwanda mu by'ukuri yaradukoreye neza, ikaba yarayishyizemo ingufu cyane. Ubwo rero no mu bijyanye n'imishinga ibyara inyungu, hari mu projet CNRS MAP, hari na Global Fund. Global Fund idufasha kwitwishyurira abana ndetse n'imishinga iriya ibyara inyungu ku bikorwa bitandukanye.
ubwo ni ukuvuga rero amakoperative yacu cyangwa amashyirahamwe ubu ngubu afite ibikorwa byinshi byo kurwanya sida mu mishinga ibyara inyungu kandi iciriritse. Mu Rwanda kandi aba bana na virusi itera sida ngo barabohotse by'umwihariko kuko nta kato bagirirwa, ubu ngo bafatwa nk'abandi ntibahezwa. Ibyo byose ngo ni imbaraga na gahunda nziza za guverinoma y'u Rwanda. Ukuntu twabohotse, icya mbere leta y'u Rwanda iradukunda cyane ku buryo mu by'ukuri yashyizemo imbaraga nyinshi cyane kugira ngo abantu babone imiti. Uzi ko kera abantu batanga akato, ariko guhera kuva leta y'u Rwanda imaze kubishyiramo ingufu, habaho gahunda yo kumobiriza cyangwa sensibilisation. Ni ukuri twarabohotse kuko nta kato kikahaba n'ihezwa. Ni ukuvuga ngo yaba umurwayi yaba muri serivisi za leta zisanzwe mu mirimo yose itandukanye, numva umurwayi batamuheza ngo kubera yuko abana na virusi itera sida. Ni ukuvuga ngo abaho nk'uko umunyarwanda wese abaho mu bikorwa by'amajyambere n'iterambere. Ni ukuvuga ngo babyisangamo, nta na hamwe rero bahezwa cyangwa baha akato. Mu buvuzi bwo mu Rwanda harimo n'abikorera ku giti cyabo bakunganira leta mu kwita ku baturage. Bamwe twaganiriye nabo ngo barishimira intsinzi yabagejeje ku kwibohora kuko byatumye babasha gukora imirimo yabo neza, ibyo bafataga nk'inzozi ubu byabaye impamo. Murabona nk'iyi proje mubona yo kubaka ivuriro, ni proje tuba dufite n'umubyeyi wanjye kuva muri 1984, kuko umunsi umwe nigeze yakoraga i Bujumbura, nigeze kumusanga muri biro ye. Ndamubaza ariko se yari umuganga, ndamubaza ariko se kubera iki mbona ibi bikoresho ibi n'ibi, kubera ko ubigura kandi nta vuriro ufite? Arambwira ngo nta gukora ivuriro igihe utari iwanyu, kuko ejo bundi ushaka kubizira. Hanyuma rero arambwira ariko se nk'ubu se ibaze nawe, kubera ko hari abaganga bari nka za Kinshasa batazubaka, kubera ko hari abandi bari Nairobi batayubaka. Ukavuga ngo ubu rero kubera kwibohoza nibyo byatumye umuntu yongera kugira icyo gitekerezo, akavuga ubu ko tugeze iwacu, kubera ko tutabikora. Amahoro niyo shingiro y'iterambere. Abaganga bigenga nabo bati kuba dufite amahoro bituma dukora imirimo yacu neza. Kuva iyo myaka yose tumaze imyaka 15, umuntu afite amahoro. Umuntu afite amahoro yo gukora. Ushaka gukora azakora. Icyo kintu rero ni ikintu kiri sinzi ko nagisobanurira, ariko ngiye mbona ko icyo kintu cya mbere mbona nashimira na leta yacu. Umuntu ashaka gukora arakora, nta kuvuga ngo hari umuntu azareba ngo ni kanaka ni biki yakomoka aha n'aha. Oya, ushaka gukora afite uburenganzira bwo gukora, kandi urebye neza baradufashije nk'uyu mushinga. Nabaha nk'urugero RIEPA. Hari RIEPA yamfashije nk'ibintu byinshi, ibikoresho byo kubaka n'ibikoresho byo kwa muganga birinjira, amahoro ari makeya. Ibyo bintu ni ibintu bitabaho. Ibyagezweho nyuma y'imyaka 15 ku rwego rw'ubuzima ni byinshi, ariko inzira cyari ndende kuko igihugu ntikiragera ku rwego rwifuzwa ku rwego mpuzamahanga. Byinshi biracyakenewe, gusa icyo twakwishimira nuko hari ubushake ku rwego rwa guverinoma kugira ngo nibitarakemurwa bijye mu bikorwa. Ariko n'abaturage ku ruhande rwabo barasabwa gushyiraho akabo kuko batitabiriye gahunda zabagenewe uko bikwiriye, za mbaraga zaba zibaye imfabusa. Ubutumwa bw'icyizere, ngira ngo muzi ko u Rwanda rufite abaturage benshi. Ntabwo rero ubuvuzi bwa malariya bwakorwa ku giciro gito kuko igihugu gikennye. Malariya izagira ingaruka nke ku muryango kuko babayeho neza. Ubutumwa bw'icyizere ni uko u Rwanda ruzakomeza gushyigikira Minisiteri y'Imari, guverinoma ndetse n'abaturage kugira ngo bagere ku buzima bwiza
mu bijyanye n'ubukungu, kongera umubare w'abahanga mu buvuzi bizatuma ubuvuzi bugera kuri bose. Ikindi navuga ni uko guverinoma izakomeza gushakisha inkunga kugira ngo abaturage babashe kubona ubuvuzi. Ubundi butumwa ni uko u Rwanda ari igihugu cya mbere muri Afurika ku bantu babana n'ubwandu bakeneye imiti 70% barayifite. Impfu z'abana n'ababyeyi zaragabanutse. Ariko icyo nsaba abanyarwanda ni uko bagira disipurine mu buryo bwo kwivuza. Nibakoresha ubuvuzi nabi bazangiza na bwa bwisungane butuma bivuza ku bwinshi. Nibivura bazatuma indwara zibi bikatu aho gukira. Bazakoresha imiti ihenze kugira ngo babashe kuzikira. Nibadakoresha ubuvuzi bahawe bazakomeza gupfa. Ikindi ni uko mu bigo by'ubuvuzi byinshi n'ibigo nderabuzima uburyo abarwayi bakirwa si bwiza. Hari abaforomo, abaganga, abapima indwara bibagiwe imico myiza bari baratojwe n'ababyeyi, bakakira abantu kutariko. Nyuma y'ibyo byose muri abakiriya bacu, tubagomba serivisi nziza. Abantu rero ntibareke ngo babafate nabi, ahubwo nibavuge batunge urutoki ababafata nabi kugira ngo bahinduke batange ubuvuzi, ariko babikorane urugwiro, umutima mwiza, kuko nabyo biri mu mirimo yabo. Muri make, guverinoma izakomeza kongera ubushobozi mu buvuzi binyuze mu bigo by'ubuvuzi bizakomeza kubakwa, amavuriro menshi yarubatswe, tuzakomeza kongera abakozi, tuzakomeza kongera imikorere myiza no gushakisha inkunga kugira ngo zigere ku bantu. Ariko n'abaturage barasabwa byinshi, nko kwitandukanya n'imico mibi no gukoresha ubuvuzi neza. Ntawabura kuvuga ko n'ibitaragerwaho tuzagera mu cyerekezo 2020 mu gihe tuzaba twishimira isabukuru y'imyaka 20 twibohoye, iterambere rizaba ryaragezweho mu rwego rw'ubuvuzi. Icyo gihe hari icyizere ko bamwe bajyaga akenshi kwivuza mu bihugu byo hanze bazashobora kubona ubuvuzi bifuza hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ntago twabivuga ngo tubirangize, impinduka zabaye ni nyinshi cyane mu rwego rw'ubuzima, gusa umwanya wabaye muto kugira ngo tubashe kubivuga tubirangize, ariko uko ubushobozi buzagenda budukundira tuzabagezaho n'ibindi byinshi byahindutse, ngira ngo namwe murabizi. Icyo twavuga tuti buri munyarwanda wese ashireho ake kugira ngo noneho twibohore, twisanzure kuruta nuko turimo turabijyamwo, ubuzima bwacu bukomeze butera imbere. Ikiganiro cyacu rero twari tubateguriye naha tugisubikiye, mukomeze mugire ibihe byiza.